nshobora gupfa ntaragera imbere y'ubuyobozi. Njya kugendera nari namufatanye n'umukozi bikingiranye ahantu. Mbwira Imana, ntumva rero Mana, si ubwa mbere mufatana n'abakozi. Ubu noneho ngiye kujya imageragere, ni weho wampaye umugabo n'ubundi iri josi nenda kuribona. Aba bana uzabarere, cyakora uyu mwana ufite ubumuga we iri joro mu gitondo ararapfuye. Bamuhambe kuko ntabona zabansigiye. Ntabwo navuze ngo amena, ibyumve nayo. Naragiye njya mu cyumba nkura isuka yari ihari mu cyumba cy'ibyumba, hari hari isuka. Nabahagaze hejuru mfata gutyo, rimwe kabiri. Umwana wanjye hari saa sita n'ibice, ngiye kubona mbona wa mwana naho yigobetse ku gikuta cy'inzu. Sinzi icyo yagombaga kunkora, ntabwo mbizi. Nsubira inyuma navuga ngo turapfuye, mpita mvuga umwana wanjye mwiza naranyije. Uriya myaka makumyabiri ndibaza ubwo mumaze makumyabiri n'itanu n'itandatu. None se ko numva noneho ushaka kugenda, wafashe icyemezo nyuma y'iyo myaka yose? Noneho ko wafashe icyemezo wamaramaje, muramukugiye uzabigenza gute? Ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show. Mbifurije ikaze, mbifurije amahoro y'Imana, Nyagasani akomeze abahire mu mirimo yanyu yose murimo. Mbifurije rero ikaze muri iki kiganiro cyacu nitwa Hose. Nk'uko bisanzwe tuba tugiye kuganira, tuba dufite umuntu tuba turi buganire. Inshuro nyinshi rero iyo ndimo ndi njyenyine haba hari impamvu, tuba tugiye kuganira n'umuntu ufite inkuru y'ubuzima aba yifuza kudusangiza ariko atifuje kuza kugaragara. Nkunda kubivuga, iyo tujya kwakira umuntu utari bugaragare, ndabizi hari abantu benshi cyane batabyumva, ariko dufite n'abandi bantu benshi cyane babyumva kandi bumva n'impamvu yo kuba umuntu ashobora gukora ikiganiro cyangwa se ashobora gutanga inkuru y'ubuzima bwe ariko atagaragara. Icy'ingenzi ntabwo ari uko tubona uwo muntu, ahubwo icy'ingenzi ni uko twumva icyo uwo muntu afite, sibyo? Nizere yuko nawe utabyumva wakagombye gutangira kubyumva. Ntabwo inkuru y'umuntu tugomba kwiyumva kubera ko tumureba, ahubwo twakayumvise kubera yuko nyine afite ibyo agiye kutubwira. Kandi hari impamvu nyinshi cyane zitandukanye zishobora gutuma umuntu mu by'ukuri ahitamo gukora ikiganiro cyangwa se kuvuga ubuzima bwe, kuvuga ubuhamya bwe atarimo kugaragara. Muzajye mutwihanganira rero, ntabwo ari ikindi kindi, nta nubwo ari kuba ko umuntu aba ari kubeshya, ahubwo niyo mahitamo ye kandi ngenda yubaha. Reka rero tumuhe ikaze muri aka kanya. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Murakoze, babyihanganire kuba batari bubone isura yanjye. Yego, gusa bagerageze bumve ibyo ndi buvuge. Ni inkuru y'urugendo rwanjye rw'urushako. Maze kuva muri 97 niho mpera ku munezero nkiri mu rugo iwacu. 98 nibwo nashatse. Yego, kuva icyo gihe nshaka habayeho gutangirana n'ikintu cyitwa umubabaro gusa. Nashakanye n'umugabo wandambagije, nari umwana w'imyaka 18. Yarandambagije ndamwanga, nari nkiri mutoya. Ntabwo byari kuvamo kuko nari muto kandi nita ku mubyeyi, kuko n'iwacu nta bandi bana bari bahari. Umwana wari uhari mu bo tuvukana ntabwo yari ari mu gihugu cy'u Rwanda, yari ari hanze. Rero njyewe mbana n'umubyeyi, ngomba kumwitaho. Rero arandambagiza, ndamubwira ntoya ntabwo byakunda, kandi noneho mu kundambagiza kwe ntabwo nari muzi. Ntabwo twitwa ko njye navukiye hanze muri Congo, ntabwo twitwa aravanye muri Congo ngo numve ngo ndamuzi n'iwabo sinari mpazi, ko ari ukumubona uko nguko ko yari umusirikare. Rero byabaye ngombwa ko bangambanira baranterura, nsanga umuntu ntashaka. Muri iyi minsi twabyita ko nahohotewe, ariko icyo gihe niko byari bimeze. Yego, najyanye agahinda kenshi cyane. Igihe cyarageze urugo ngenda ruturuka, kubera ko uwo musore nari muzi gutyo gusa, ariko muziho imyifatire mibi yitwa inzoga. Ntabwo nagombaga kujya kwiyahura ku mugabo unywa inzoga kandi nkiri mutoya. Kandi wowe utanazinywa? Oya, ntabwo nazinywaga, nari n'umuririmbyi, ntabwo byari gukunda.
nta nuburara bundi kuko nari umwana w'umuturage umugabo rero yaranteruye ndagenda biba ngombwa kunza gutoroka mvayo bitewe n'ibyo nabonye nkigera muri urwo rugo yankize mu rundi rugo rw'undi umusirikare mbona ngize imibereho mibi itagize umwenda idafite icyo kurya mbese mbona n'ubuzima nyine bubabaje ntagomba kurambiramo ndavuga nti reka nze nitorokere imyaka yanjye rero naratorotse ndagenda nisurira iwacu naho ntwaye inda ngeze iwacu nta kibazo nigeze ngira bihangano duce twe mu rugo iwacu ntabwo mpavuga mu rwego rw'umutekano wanjye naratwise ndabyara igihe kiragera njya kubyara nk'abandi bose ndabyara maze kubyara umwana yujuje amezi abiri n'igice ubwo umugabo we yari yaragiye Kongo kurwanayo nta makuru nta telefone murabizi muri icyo gihe nta matelefone yari ariho yego hanyuma rero umwana agize amezi abiri n'igice hari ibyo ndi bugenzi imeza ntari bugendambura umwana yaje gupfa ariko ntabwo yapfuye kuko yarwaye ahubwo yarishwe umwana se umwana yarishwe twaratewe icyo gihe twari turiho nabi murabizi ibyiriya hepfo interahamwe zaraduteye zidusanga mu nzu zirasa ngiye urusasu twafashe umwana amufashe mu ntoki umwana agwa mu biganza ahubwo njya kwihisha naho umwana yapfuye kare aho rero niho nahereye umubabaro umugabo rero umwana baramushyinguye kuko bamushyinguranye n'abandi benshi imiryango yacu yahashiriye birarangira umugabo yaje kuza yumvise ko nabyaye n'umwana agapfa ahageze ati dusubirane pole sana ndamubwira ntoya sinshobora kongera gusubirana nawe n'ubundi ku gasozi k'iwacu baracyari kundambagiza kuko bazi ko ndi umukobwa uzi ubwenge ndi umukobwa utari ikirara kuba narabyaye n'umusore wankundaga niyo isara cyankunda ntabwo nenda gusanga umusirikare ntazi ntabwo byakunda yaje kuntumaho rero aravuga ngo uriya mukobwa natemera ko tubana nzamurasaba kurasa icyo gihe byari ibintu byoroshye muri za 98 mu 2000 nta kibazo cyari gihari ubwo ku myaka yanjye mike ba bakecuru bo muri karitsiye bataho kugira ngo upfe subirayo nasubiyeho n'agahinda kenshi kwakunda n'ubizi neza kuba umuntu utamukunda ntabwo namukundaga pe habe n'ubuzima rwose za ngeso ze zirakomeje rero nasubiyeyo turagenda none harakodesha najya kubona yaba ari mu kibari nkabonaje mu gitondo barimo barakururana n'indaya ni ibintu bibabaje ndavuga se noneho ndongera nsubireyo kuko mana nkurike hari ukuntu imana yarampaye umutima wo kwihangana ndavuga ntereka nihangane wenda nawe ni umusore ukiri mutoya ibi bizashira kandi n'undi mugisha ntabwo dukunda kubana akunda kuba yagiye byabaye ngombwa ko tuva aha hantu twari dutuye mu mujyi runaka twari dutuyemo noneho turaza tuza mu kigo tujya mu kigo cya gisirikare nanone si ngombwa kukivuga twarahabaye rero ariko ingeso ari zose baza kumuriza indege nanone asubirayo asiga mfite inda y'amezi abiri asanga narabyaye ni ukuri muri icyo kigo cya gisirikare twari dufite ibishuko byinshi dufite n'ubukene bwinshi cyane ariko wa mutima imana yampaye ntago nigeze ndeba ko ngewe hari ubwo nahemuka kubera ko nari n'umukirisitu cyane nihanganira agatenge kamwe ndavuga nti wenda ikimbabaje ni ingeso ndimo kumubonana ariko ubukene ntacyo butwaye narihanganye arataha ava muri Kongo agaruka mu Rwanda ingeso ziranga pe karariyo mu bagore ndacyari muto n'uburi kubibona ko ntari n'ukundi muto ndi muto pe yego mana yanjye ndavuga sibi n'ibiki koko mana nsubireyo ntabwo nabashije gusubirayo ahubwo navuze ngo wenda igihe kizagera nanjye imana ntabare twarakomeje mu buzima bubi nkamuregera abagenzi be bakamuhana bikanga noneho nza kugira umugisha nza kumenya bene wabo bakamuhana bikanga ariko ndavuga ngo uko byagenda kose ndabona amaze kukubyarira
ntabwo nzafungisha urubyaro ahubwo uyu mugabo nituzasazana uretse nkomeze ngukureho n'abandi bana kubera ko nanone ntagira umuryango kandi beko nagukureho abana none ha abana banjye wenda tuzatandukana mfite abana b'umugabo umwe nuko byagenze rero biba ngombwa ko tuva muri cya kigo cya gisirikare twakivuyemo maze kubyara kabiri turagenda tujya mu gace k'iwabo tujya gutura iwabo ariko akaba ari umurescape utagira mama we utagira mwene nyina utagira umuntu n'umwe usibye babandi bo ku ruhande babyara abantu nkabo nihanganiye rero ka buzima noneho tukigerayo mbona ibintu birahindutse cyane cyane niko antuka yaza yasinze akantuka akambwira ngo subira iwanyu singushaka singukunda subira iwanyu agakunda gukoresha imvugo itari nziza igiwanyu mu bagogwe noneho nsa n'umaze kumumenyera akaza mu gitondo agakubita urugi ngakingura ariko ndiko ndi guhungabana mu mutwe ubwo nari nyifite abana babiri kumdongera nsama indinda ya ubwo ni ya kane muri zo nduru ye muri zo nduru bikaze cyane ariko nkavuga ngo nukuri sinzasubirayo ntabwo nakongera gusubira reka ndebe ko bizahinduka naje kongera gutwita indinda ndabyibuka igitondo kimwe umugore yaraje ari mu gitondo araza ararira ararira amarira menshi ararira cyane arambaza umugabo wa warenda mubwira ntararyamye se kuri kurira ararira cyane arangije ndamubyutsa mubyukije nta kintu bavuganye ahubwo wa mugore yaramurebye arahaguruka aragenda ari umwana w'umukobwa nawe wabyariye iwabo arahaguruka aragenda ndamuherekeza ndamukurikira ngo mubaze aranga yanga kumbwira noneho ngiye nibariza umugabo mubajije arambwira ngo nyine ngo namuteye inda ngo nuko ngo inda yikuramo ngo none ari kumbaza amafaranga yikurishijemo ubwo rero nicyo kiri kumuriza naramwihoreye kuko nari mumenyereye naje kugira ibyago rero byo gupfusha wa musaza wanjye naramuhamagaye ndamubwira nti mpfushije umuvandimwe yari arembye cyane yego ari iyo nyine hanze arembye cyane ndamuhamagara ndamubwira nti bari kumpuruza shaka ukuntu nagenda njye kumureba aranyirengagiza ndongera ndamwibutsa aranyirengagije hasize iminsi itatu kuko uwo mwana yapfuye ari ku wa kane kuwa gatatu ndamubwira nti wambabariye ukampa agatike nkagenda kuba ari kumbwira ko adashobora noneho kuramuka yarambwiye ngo nta kindi kikujyanye ni ukujya kubwerabwera uwo munsi ntibwije umwana yari ayasamba nk'ejo mu gitondo arapfa musaza yego icyo ni igikomere nabitse ndagenda ndamushyingura ariko ndakibika haje gukurikiraho n'umugore we nawe niko byagenze nawe arapfa hanyuma haje rero kurwara nanone papa wanjye ariko we yari mu Rwanda ariko atarwariye kwa mama kuko yari yarashatse undi mugore papa wanjye rero nawe ararwara ndamubwira nti wampaye itike nkajya kumureba ntabwo arirengagiza umusaza yaje gupfa ndamuhamagara nti umusaza rero arapfuye ubanga ukuve ku kazi hakiri kare hanyuma mu gitondo ngende yaraje ageze mu rugo yaragiye ajya mu kabari hari saa kumi n'ebyiri ajya mu kabari aranywa agaruka saa saba n'igice z'ijoro arambwira ngo harya ngo wapfushije so ndamubwira nti ngo hapfuye data ahita avuga amazina ya papa we nagiye gushyingura njyenyine icyo ni ikindi gikomere gikomeye cyane niko ibitutsi ariko naje gufata udufaranga tw'umunyeshuri twari mu nzu ndatujyana gushyingura papa nsanga yandeze ko namusahuye kandi umugore w'isezerano ibyo birarangira twatunga umukozi ngasanga aryamanye n'umukozi ku maso yanjye nkihangana agaceceka nkumva si ngombwa kumurega ahubwo ibi ni ibikibimbaho naje gutakaza ubwenge natakarije ubwenge agahinda noneho kabaye kenshi noneho nsigaye njya mu bitaro by'u Rwanda bitandukanye kubera ikibazo cy'umutwe
udakira udakira ndwara umutwe ndabyibuka namaze umwaka wose banyogoshesha urwembe ndara muri salon ntegereje gupfa kubera umutwe kugeza igihe naje kubona no kujya transfer zinyohereza indera noneho umutwe wanjye usigara utangwa ikinini ahubwo ari inshinge niba umfashe ngahita nceceka nkakoresha amarenga mukanjyana bakantera inshinge kugira ngo nzazamuke w'ibintu byinshi nagiye mbona njya kujya indera nari namufatanya n'umukozi bikingiranye ahantu mu gikoni yamusanzeyo babipanze yari inkumi barabipanga amusangayo ndagije imanira nta nari ndi konsa umwana imana irambyutse ati byuka ujye kureba hanze nkunda niba ari ukwerekwa nkunda ibintu biri bumbeho kubyibonera nabwiye umwana ngo nankingure kuko njye yari yacumise agafata yankingiranye ariko ntabimenye ko nari ndi konsa umwana noneho ndakomanga umwana arumva w'imyaka icyo gihe yari afite 11 arankingura ndamubwira nticeceka turakingura bukeya turagenda tujya ku rugi rw'igikoni dusanga barimo barakora ibyabo umwana kuva n'icyo gihe yarahungabanye n'ubundi ishuri ryaramunaniye cyaramunaniye nuko ndangije ndavuga nti uru rugo rurimo abapangayi benshi ese kuvuga kwanjye hari icyo biri butange naramukomangiye ndamukwa kwihangana kwanjye kunkozeho nyine ndamukomangira barakinguye ndamubwira ngo cano tujye mu nzu wa mukozi yarirutse kuvugo sinongeye kumubona umugabo yagiye mu nzu ndamubwira nti gukorera iki arapfukama ati mbabarira ndapfa naje gufata umwanya wo kumwicaza noneho muhana nk'umwana ndamuhana ndamubwira ntahangaha ugombaga gufungwa kubera iki niba ntari umugore wumva ukunejeje wajya ku muntu muzima amafaranga urayafite ariko nta mpamvu nini mu by'ukuri naramuhannye ati yigo ntabwo byamaze kabiri ubwo akagenda yakunze kujya Darifuru cyane bikomeye cyane yagiye nk'ikiro zirenga manza ari nk'umunani muri uko kujya mu nshuro umunani iyo yabaga yuriye indege nimba hari umuntu watetaganije nashimiraga Imana nkajya gutanga ituro ry'ishimwe nkumva ndishimye ngiye kuryama umwaka wose utekanye kuko ibitutsi bye ni wa mbwakazi we kantuza kabanyuka ibintu by'urukoza soni kandi hari abana yego yajya kuza akampamagara ngo ndaje nkamubwira nti uraje ntewe ntubwo kuryama kwanjye kurarangiye umutekano wanjye urarangiye ntinguye ino muzi amahoro kuko niko byabaga bimeze niba yaje saa 12 z'umugoroba arahita afatiraho n'abana batamubonye tuzongere kumubona nk'ejo mu gitondo ubwo urumva twadufuranga twose niko ari kuyora akajya muri hoteli runaka n'inkumi akajya mu tubari runaka bakambwira ngo ari kumwe n'uyu n'uyu ntacyo bimbwiye kuko namenyereye umubabaro agakuraho telefone hakaba n'igihe mpamagaye wenda maze nk'iminsi ibiri itatu ngahamagara mu bayobozi be nkababwira nti napfa ntimuzamumbaze noneho yarabuze imiryango igashakisha reka da bajya kubona bakabona araje nkamubwira ntariko washoboka reka tugatandukana kuki ukomeje kumbabaza ngo wari wababara ngo n'ubundi nagushatse utankunda nzakuyongesha nk'isukari uzababara uzicwa n'agahinda konyine bajye kubona babona waherimye yego naje rero kongera gutwita urumva ko mu buzima bw'umubabaro gusa niko ngererwa n'amafaranga sinemerewe kujya kuri konti ye niyo kandi mbere bakiri hanze twajyaga guhembwa ariko tukaba ari udufaranga nyine tubaze kuko ntago namenyereye njyewe ubundi ubuzima bubi nta nubwo menyereye kwifuza ngo mvuge ngo uriya mwenda ujya kubera ko ntawiha uti kubera iki udakora aho turahagera naje kutwita umwana w'umukobwa kubera ka gahinda kenshi naje kumubyara amugaye yaje kuvukana ikibazo cyo mu mutwe nkeka ko ari agahinda kenshi kamugeze ubwo ni ubushakashatsi bwanjye simbizi yaje kuvuka amugaye mu mutwe kuri iyi saa afite imyaka 17 ninjye umwambika pampa
ibintu byanjye nuduhinda dutondekanye dutondekanye bana dutondekanye dufite isheni naje rero guhabwa n'Imana umwana ufite ubumuga bwo mu mutwe uwo mwana kabiri na rimwe mu bitaro hehe hehe nkajya mu bitaro akaremba agapfa ngaterura ise niba ari mu rugo ari mu kabari ubwo ndagenda nyine muhamagare ningira umugisha mfate umwana yaje kuzuza nk'imyaka 10 ihangane story yanjye ni ndende ngenda simbuka kuko ni birebire yego imyaka 10 none hatangira kuzajya yitura hasi ngasanga yagagaye ngaterura nkajyana kwa muganga nageze kwa muganga nta kintu bamumariraga usibye kumushyiramo serumu Imana ikazamukubita urushyi abo ngubu n'abantu 10 bapfenge nabegeranya kuko narabimenyereye uwo mwana naje kumujyana mu bitaro bitandukanye indera hehe basanga afite ubukererwe bw'ubwonko niba afite 17 ubu ngubu afite ubwenge bw'umwana w'imyaka 4 nangwa 3 kuko uwitana mu rushugenge niba atazi kuba yakuyambika ku mupira yakwambara impindurize arafunze mu mutwe cyane ariko aragenda ubwo umwana wanjye rero yaje kuzajya yitura hasi akagaragara kajyana kwa muganga nkabona ntacyo bamumariye usibye Imana imukomanga agakanguka ahubwo njyewe naje kutongera kumusubizayo noneho nkazajya mwegeranya nkamwegeranya neza sinongiye kurira ngo mpamagare nkavuga nti Imana umubabaro n'agahinda nabitangiranye muri 98 wenda no munsi abavandimwe banshizeho nsigara uko ariko inzira y'urushako yarambabaje kurenza ibindi byose none Imana aho kugira ngo umpoze amarira y'ibyo mbona muri uru rugo umpaye n'uyu mwana nkamwegeranya ntabwo ntegereje ko umutima ucika ngafata ku mutima umwana gasamba buririra ijisho nirindi na gasamba kagendera kakanyara kagira gute nkegeranya amasaha agabira agashira nikingiranye mu nzu najya kumva nkumva arazutse yazuka none hakavuzuka ubwonko bwasubiye inyuma burundu harya ubwo nzajya mu kazi niko ntukwa ko abandi bagore binjiza abandi bagore bakorera amafaranga wowe buri kigoryi usibye kukubabarira umuntu akazajya guha gahunga nta kindi umaze nta n'icyo uteze kuzamara nuko mu by'ukuri ubwo buzima ndabumenyera guheka uwo mwana ngo umujyane gucuruza n'inyanya nangwa n'iki ntago byavamo kuko uwo mwana naramuhetse ndenda ngeza ku myaka 5 akijya mu mugongo kandi bene nkuriya mwana ndi kwagenda yikoreraho poni kwagira gute n'urugamba rukomeye bya bindi bitari n'ibyo gutunga umukozi kuko umukozi ntabwo urwo rwemere kubamo kabiri umugabo araza yasinze hari induru z'umugabo uwo mwana nawe ashobora no kukumenera itasirimo igikoma no uwo mwana n'uwa nyina nka kwa kundi Imana yamumpaye ariko sinjya mwinuba abaturanyi nabo bambera umugisha ntago bigeze banyinubira umwana Imana izabaha umugisha ntago bigeze banyinubira umwana sinjya gusenga nk'abandi sintaho ubukwe nk'abandi ntaho nemerewe kujya ndi mu rugo ikiri burenzeho nuko ngomba kurya gahunga kubera ko niyo nkwiriye nabwo kugira ngo ndapfa ntacyo maze sindi bwifuza umwenda nk'uyu ndawifuza se ntago nkwiriye nabaye muri ubwo buzima imyaka myinshi cyane ndaza nongera nsama indinda ubwo noneho babaye 5 yego 5 ndabyibuka umugabo wanjye yakomeje bwa buraya nsanga ubimenyereye akaza agakinguza umugeri ngakingura ariko muri imaje yo kumubona agiye gukingura urugi nkabona ko afite icyuma cyari mu ntere kugeza isaha nta gihe namukinguriye nzi ko ntagomba gupfa noneho nza kuzajya ntekereza ko ejo ngomba gupfa kubera ubugome mubonana ikinkinge nkaba nzi ko ngomba kumukingura akantera inkota kandi kuwagira hakambwira ngo nza kwica mfungwe ntacyo bitwaye ubundi wagiwane se harya wa mwana ndamwerekeza uwo mwana ntaho uri bumujyane ngo uzabone inshuro uje guca
abandi bazakura wana basiga usibye ko ntabishobora wabasiga ariko ngo uzamuhingutsa he naho naho eh nani mbabarire nararize bihagije ndagira ngo urabibona iyi sitiro nagahinda namarira menshi eh akose nako hanyuma rero eh ubwo rero noneho naje kongera gutwita yanda ndabyibuka namuvanye ku mugore yari iracyuye avuye Darfur yahise arongora umugore wo muri quartier nsanga ari gutongana ndagenda ndamuzana mfite inda y'amezi 8 n'igice ndagenda ndamuzana ntiwikomeza guse kuko ndi inyangamugayo ijana ku ijana cyane ndabwira ntiwinsebya ibyo wakoze warabikoze arumva uwo mugore yari yamucyuye bizwi na buri wese akaza akambwira ati umugabo wawe yaracyura mugore turaturanye muri quartier nkabwira nti nta kibazo si we waba atunze umugore wa kabiri kwanga amagambo mumwihorere naho ngiye ndi gusenga Imana ahubwo ngo uwo mugore amumfatire ngize umugisha yakwamirayo yewe n'amafaranga ajyane gahunga ntacyo bitwaye ariko amumfatire ndabyibuka uwo mugore yari afite ubukwe barambwira ngo ninze nsigarane yari arwaje umwana ngo uwo ntubutahe kuko uwo mugore sinigeze mwereka inabi ntubutahe ahubwo wowe uzusanga ujyana umwana ku bitaro naragiye ariko burya njya kurwaza umwana bakora bataha ubukwe ubukwe barashyingira rwaza umwana baza kunsimbura saa yine z'ijoro ubwo bwari ubukwe bwa wamukeba mukeba yari yashyingije umwana yari yashyingije murumuna we yari yashyingije murumuna we biba ngombwa ko noneho rero njye ubwanjye njya kurwaza umwana we kuko ubwo bari barandushije ubwenge hari mu bintu nakubonaga ankorera njye ndabyirengagiza ndabihamba kugira ngo ndebe ko amumfatira ese ndavuze indura harara aho ubundi ndajya kwiteranya aho arara ubundi ndarana nawe n'ubundi ko arana n'abakobwa ko arara byina mu kabari bo rero twaratashye mugeza mu rugo na yanda yanjye y'amezi 8 n'igice afata taburete arambwira ngo uwo gaturikawe nk'uko mama yaturitse ngo aturikira mu musozi niba ari uwa Kayumba niba ari hehe ngo reka ngo uturitse ndamubwira ngo ngiye kunturitsa ntabwo yanturikije naragakubise gutyo kuko nawe ntiyari ariho yari yasinze cyane kagwa hasi ndarokoka mukorokoka ntabwo byanyoroheye nagiye mu cyumba nsakuma ibinini byose byari mu nzu nsanga ibinini bitandatu mbinywera rimwe ngo ndebe ko mpfa ndayanga kuvamo n'ukuri nabayeho igihe kirageze ngiye kubyara ariko nzi ko ngiye kubyara na none umwana w'umwanzi none guturika simfite n'ubuhumekero inda y'amezi 8 none harantukije na bya bindi byose ndabyibuka bantegura ngo ngiye kwiseta nawe yari ari kwitegura ngo ajye hanze ariko yansanze kwa muganga mbwira Imana nti witeka Mana nimpfa impfe uyu mugabo yuriye indege ntabona umurambo wanjye ndakwinginze nagiye kubagwa mfite ihungabana kuzuka kwanjye n'Imana abikoze kuko nahise uko bari kuntegura niko nibuka kwa kundi ngura gaturika ese uwo nashatse ko yambwiye ngo ndagaturika harya ngo ndabaho naje kugira ikibazo gikomeye amacupa banteye imiti sinyazi dongera mbaho aho ndaharokoka uwo mwana ndamukunda cyane n'umunyabwenge cyane kuko afite amateka n'umunyabwenge ndamukunda cyane mu bana bose mfite rero iyo paje yararangiye ubuzima bwanjye iyo nabyaraga hari ubundi wari umubabaro kuko ntabwo nabonaga aho ndyama nambazwe nk'inshuro nk'ebyiri ntabwo biri bukunde ko mbona aho ndyama wa kigoryi we urahenye nawe wabyaye habyaye runaka amagambo akomeretsa cyane ariko nk'ayabana nangwa se nk'ayabwira
inshuti nangwa se nkamurega abo barambira bati bene wabo nta kintu twamukorera ndase niko yarameze rero ubuzima bwanjye bwarageze aho noneho biba ngombwa ko ndwara narwaye mu mwaka w'2022 iwanjye habaga akazi kenshi cyane k'uwo mwana kumwitaho kwita ku bandi kuko n'umukobwa mfite n'uwo nguwo ndakora cyane nkunama ngakoropa nabyaye niyo yaba hari ntibitume inzara itanyica kuko ntago ari ntago mfite umwanya wo kwicara n'abana oya ntago afite guhana umwana wazereye oya ibyo ntago bimureba ibye ni ugufata amafaranga akajyana mu kabari nuko akanezerwa rero igihe cyarageze noneho arataha ava mu gisirikare arataha yego arataha ndavuga nti uko utashye ubuzima bwanjye noneho nubwo nari mfite bw'umubabaro gusa noneho ibirarangiye umusozi uranyose kuko nakubwiye ko ntajya nifuza kubera kumwena nta wigurira ariko naje kugira umugisha wa abantu nka batatu banyishingira urabona nsa neza nitiki nzana aha nibo babaye impaye n'agasatsi kanjye bakakitaho n'akara kanjye bakambwira bati inzara zimeze izite imana izabaha umugisha rero byabaye ngombwa ko ataha ndavuga nti ndapfuye birarangiye yahereye kuri ya yandi haranywa bamuhaye gutaha bamuhaye yo muri misiyo yaratashye biba ngombwa ko mparanira kuvuga n'ubundi uyu muntu ntago turi kumwe ahubwo reka nze nkoreshe ibishoboka byose turebe ko twabona n'inzu nzima ariko inkuru y'umwana isubira inyuma ari hanze namutekeye imitwe ndamubwira ngo kadastire inzu nziza irimo n'amakaro yubakwa na miliyoni 6 ngira ngo ndebe ko yagira yohereza kubera ko tuvuguruye turimo wenda ndebe ko mu by'ukuri nazasohoka wenda no mu rugo ruzima nangwa akanta mu rugo ruzima yahise aza rero amaze kuza njye n'umuntu uzayubaka na injeniyeri turabipanga tumaze kubipanga baratangira igikorwa azi ko ari 6 miliyoni niko ari gusahagura niko tutari kumubona niko ari kugenda inzu yari 6 miliyoni n'amafaranga makeya yemwe zirangira n'igisenge hari kitagiyeho bamuhaye ademobu nayashyiraho ndamubwira none se uragira ngo bigende bite ati wantangije igikorwa ndashoboye barantuka nabyo bibaye mu bibazo kubera ko agiye kubura amafaranga azajya apfusha ubusa byabaye ngombwa ko n'ukuri ya nzu yarubatswe n'akabanza twari dufite turakigurisha byanze bikunze ubu niyo yanyica nk'uko yabimbwiye mwankura ahantu heza ntabwo ari habi nubwo wenda itaruzura cyane no mu byumba n'icyako ndashima imana ugeze muri salo narayiharaniye kandi ndashima imana rero byabaye ngombwa ko nyine ubuzima ashaka akazi arakabona ko gutwara imodoka mu gihe gitoya cyane atingiwe mu gisirikare mu ntuza muri banki yabo yazigama ndebe ko baduha imodoka ndabyanga noneho uyu muntu ugiye kugura imodoka imodoka pe izinjiza ariko ntihahandi ahubwo noneho ndapfuye noneho ndapfuye ahubwo njye nsigara mvuga ngo uwaduha ubukene 100% wenda n'undi w'ahandi yangiriye impuhwe imodoka rero byabaye ngombwa ko ajya kuyaka nanga kumusinyira ariko icyo gihe mu gihe cyo kumusinyira naje kurwara ndwaye aho kugira ngo ndwaze naje kugira ikibazo cyo nko gucika umugongo uracika pe ndaryama ndagira ngo wabibonye amafoto wayabonye na dosiye y'uburwayi ndaza kuyikwereka ndaryama mu kuryama kwanjye ntekereza wa mwana nitaho kuko mpagarara ku gasozi yagiye ngahamagara ntawe uciye aha ibyo niko mutarura noneho cya gifaransa kirashize umwana muragije Yesu ndaryamye sinshoboye kubatekera umugabo arahari ntushoboye kwita kuri wa mwana wapi wenda abandi banakwirwanaho biranze pe mu by'ukuri ntabwo byanyoroheye akaza
noneho nsigara nitotezwa akaza nk'umurukerera urahenye ubundi wowe urarwaye nturwaye ahubwo ni ukumpima wanze gukora none uhisemo kujya no mu buriri nturwaye ndatukwa ndatukwa bwa burwayi bwanjye naho harimo n'igisebe hari harimo umusonga amagufa buraryana mu byukuri nagize ibihe bibi bikomeye ndarwara nimwa ikintu cyandamira amatasi nyakwiriye ntago uyemerewe oshye nta unyitayeho muri make byabaye ngombwa ko mfata imbago zanjye oya naje kumucaho yicaye imbere y'umuryango arambwira ngo iyo nkubonye kumbago unteri seseme unyumbabarire nshimbere ntakubona yego baba ndavuga nti ntabwo nzongera nagiye mwihisha rero kugira ngo atambona ko ntago no kwiyuhagira nari mbishoboye ahubwo nagerageje imana ni umukozi w'umuhanga wa mwana ufite ubumuga ya imana yamuhaye ubwenge bwo kunyoza ibirenge nawe ubwo atazi kubyiyoza imana imuha ubwenge kuko abandi bo bari n'abanyeshuri imana imuha ubwenge bwo kuba na yamesera agakanzu akambwira ngo urampa ijana ndamubwira ngo akayanika n'utwe akatumesa yajya mu mihango tukikingirana mu cyumba kugira ngo adasohoka kuko yagiyemo na kotexi yambaye usanga yitaye mu muhanda ariko imana yarabikoze narayisenze ndayibwira nti mvanira iki kintu asigara nubwo afite ariko mureke amenye ubwenge yambare kotexi imana irumva yamusigiye ya kotexi naye mwambika ntayivanemo none asigara atakiva imbere y'umuryango yarandwaje ndababara nkabwirirwa nkaburara nkabwirirwa nkaburara umunyagahinda ntajya asonza oya ubu ngubu kubwiye n'igihe mperukira kurya cyakora nari ndi kunywa amata ajya atunga umuntu kujya kumira bikanga rero nabonye itotezwa rikabije cyane jya iwanyu hari bene wacu nk'uko wumvishe ngenda umugogwe nubwo twese turi abanyarwanda ariko akunda no kubimbwira duturanye akambwira ngo nimba asange bandwaze nuko noneho ntago nagombaga kubasanga ngo bandwaze ko nta nubwo ari abagogo ariko ntago mvukana nabo yego niwe wagombaga kundwaza akampa amazi yo kunywa nkwesha ibinini najya guhaguruka akampagurutsa ariko muri ibyo byose ahubwo yageretseho kuntoteza aba bigeze igihe akazajya avuga ngo ubundi bimuga bibiri ubundi umuntu azabivamo bigeze igihe ambwira ngo ahubwo wowe uzasara uzajya wiruka ugenda hamwe n'uyu mwana wawe mwese muzajya mugenda mutyo gusa mwarasaze yaje kunteza umwana wacu mukuru we naramubabariye niba aramuhaga amafaranga ntago mbizi n'imfura yanjye yego mbonye bikaze cyane noneho ndabarega ndavuga nti reka mpamagare ubuyobozi bwo hejuru ni ba mudugudu no mu kagari narabahamagaye baraza basanga narangije guhungabana iryo joro ntabwo nari naryamye oya yarayantuka noneho umudayimoni nawe wa ya magufa cya gisebe nacyo kirimo umusonga mbese ndababaye ariko nkavuga si wakwiyahura ese niyahura uyu mwana nzamusigira nde numva na mama afite imyaka myinshi ntago azamushobora narabahamagaye umwana mukuru se yakoraga iki yaramuguteje kugira ngo abigire umwana mukuru yaje kumutoza inzoga nawe akaza akantuka ni umuhungu akambwira ngo iki iwanyu mu bagogwe ariko naramuhe n'ibindi byinshi cyane naramubabariye nasigaranye umukurikira niwe wajya kujyana no kwa muganga n'uwo amafoto ndaza kuyakwereka urumirwa anjyana kwa muganga bo rero byabaye ngombwa ko ba bayobozi baraza baza mu mudugudu mu rugo iwacu basanga nafashe igitenge ndahambira nenda gucikamo nenda gupfa arababwira ati mva rero uyu mugore ubundi ni umusazi uyu mugore ni umurwayi wo mu mutwe mu by'ukuri arashaka agatanya nta kindi ari bubabwire kubera ko maze gutera imbere maze gukira none ari kugira ngo
tugabana isambu yangira ahenze arashaka gatanya nibuka muri bya bibazo byose nihanganiye byambara gatenge kamwe biryo ubusa ninduru inyuma ariko ndavuga ntereka komeza nihangane wende igihe kizagera cishikaza abana babakobwa nukuri kwihangana wapi nubona umwaka ushize ibiri gashira wa muntu ntarahinduka kura mwaka utarabyara nkabona byaye barahageze ndababwira nti murakoze kuba muje ariko nta kintu muri bumpuremo narangije guhungabana ubu mu mbona narahungabanye na jambo rizima kiretse nimungire impuwe mukazagaruka bose batashye bavuga ngo uwo mugore ni umusazi n'aba bayobozi bose mba ndasazi inkuru y'amagambo y'umudugudu nawe urabyumva umbonye nsa neza gutya atari kubundi umuntu usa nabi n'umunyagahinda ni gute njyewe naba ngize umugisha w'umuntu nyambika agapantaro nkaka nkarata agahinda mu muhanda no nta mpamvu n'imwe rira ariko mu gitondo shyiraho kamika nukabura wihangana ariko woge n'amazi n'akanatirere kawe ugasokoza njye na umugore ujyana agahinda mu muhanda ntiyoge ntiyambare kuko nta undusha agahinda narakagize bihagije guturitswa n'umugabo washatse koko nyine karabaye indu agaturika yee noneho rero ubwo byararangiye baragenda naje gufata imbago zanjye njya kuri ribu ribu y'iwacu imana izabaha umugisha bipfira mu mudugudu ubundi ariko hejuru iyo hageze imana ijya ibaha umugisha ubutabazi bwihuse naragiye ndamuririra ndamubwira ariko bimwe ndabireka mvuga ngo wenda baraza kumuhana bya bindi byo gusambanya abakozi byo kugira gute babigumana ndavuga nti reka mze mbikikire niba muhana wenda arumva ubwo icyo gihe nari naramusinyiye ku ngufu imodoka turayibona ariko kwinjiza ntubimbaze oya ntabwo nzi uko yinjiza simbyemerewe kuko nta nubwo nemere no kubara amafaranga kubera ko ndi ikigoryi ikigoryi ntabwo cyemerewe kubara amafaranga we rya gahunga gusa ubundi uceceke nuko ribu narayibwiye barangije bahita bamuhereza convocation na wa mwana we ariko wa mwana we Isaka aba yaramubwiye ngo urebye bashakaga hari nko kunyica kuko ndabyibuka yafunguye amazi ndi kumwe nari naravuye mu nzu yabo njya mu yindi mbatamo nyine kubera ku mbombo n'abagiye kuzanyica noneho mbatamo njya mu yindi iyo ngiyo ndi mu bungubu yabaga itaruzura nyijyamo noneho ngezemo mu madushe amazi babaga bataraterekamo n'amatoilette ku buryo wafunguraga amazi akagusanga mu byumba umwana wanjye hari saa sita n'ibice yaragiye afungura amazi ngiye kumva numva nsanze mu byumba noneho nabwiye umukozi ntiwana amazi turatewe ntituratewe manza bipfumutse twarasohotse wisera ari mu kabari muri iryo joro twarasohotse njye n'umukozi mfata imbago ndasohoka ndazenguruka igihe mubwira ntifunga amazi ngiye kubona mbona wa mwana naho yigobetse ku gikuta cy'inzu sinzi icyo yagombaga kunkora ntago mbizi nsubira inyuma navuga ngo turapfuye mpita mvuga umwana wanjye mwiza naranyishe turapfuye duhita twirukira mu nzu ngeze n'imbere y'umuryango ndahinyagara na wa mugongo ndafite noneho ndapfa burundu nsubira hasi burundu rero niyo aho rero niho bwakenge nyine njya kuri ribu nagenda bivuga mbivuze umwana bamushyize hariya mu by'ukuri bari babafunze ariko basaba imbabazi cyane bikomeye aranamubwira ati wa mugabo impamvu usuzugura uyu mubyeyi ukamusuzuguza n'umwana uyu mwana nawe akumvira wowe ijana ku ijana ni uko azi ko uyu mubyeyi nta kintu na kimwe ntagira amafaranga ngo ahe umwana nta jambo agira nuko nyine mwaramwishe nyine mwaramurangije ariko ku itegeko icya mbere wa mwana wowe gufunga n'aka kanya umwana asaba imbabazi nyine nanjye ndavuga ndazimuhaye uyu mubyeyi mushakira amafaranga mushaka umuhe miliyoni turashaka ngo ave mu rugo agure amavuta yiguriye ajya ahantu n'abasabye tike uyu mwana wawe wamuzize muri uru rugo ufite ubumuga we icyo umukorera jyana ku ishuri kumushakira ishuri abana bafite ubumuga bafite amashuri niko byagenze rero ya mafaranga yarayampaye nanjye ngo ndi gushaka ishuri iryo nshatse akaryanga ngo ayo mafaranga sinayabona
yambwiye ko nzababara mpaka cyaka mu bigo bibiri ambwira ko atayabona kandi imodoka yacu irinjiza ubwo nanze kuyivuga irinjiza akayabo pe nuko nuko byagenze umwana n'ubundi yakomeza kuba mu rugo noneho ngo nshatse umukozi rero ndagenda aranguye yewe ndacuruje najya gutaha ugasanga ari kunagana ni wa wundi uryagaburiwe na nyina mutamutaruye arabwirirwa kandi ararwana niba akubise umukozi akamukubita nk'urushyi nanga akamukubita urukweto burya ntago ari bumugaburire none nza gusanga bagiye uwo mukozi amunya arya ibinyunguti mu mugongo ngasanga ni amabara kuko ni ikiyobe ni ibinyunguti yagiye amurya amurya ndavuga ntego se ubundi aho nambiye hose ubu koko noneho n'uwo nabyaye nawe nanone ngiye amafaranga ngo ni ukugira ngo mbeho neza nako mba ndakaretse ndavuga nti ngiye kwita ku mwana imana yampaye nawe mfite muha niba uko bibaye niyingira umugisha nza azapfa none nanjye mfejo wapfa tukajyana njye nawe tugapfira umunsi umwe njye n'umwana wanjye kuko kumusiga imusozi ntawe namusigira niko byagenze na umukozi wundi ndongera nshaka undi wo kumfasha mu rugo urumva ndarwaye ariko nari narorohewemo mu mezi atandatu narwaye nari naragize agahenge ndoroherwa ariyo mpamvu nahagurukitse njya gukora ariko ntunama nyine ni ukwihangana ko nta murwaza mfite ndihangana nyine njya muri ako kazi nako bimbana ibibazo rero nara umunsi umwe ubumba ndi mageragere nambaye iroze naje gusanga ubwo dufite undi mukozi wa undi naramwirukanye nsanga yaje yakundaga kuza nkakingura ngahita nirukira mu cyumba yankota yangiye mu mutwe ngo azantera icyuma nkumva azantera icyuma kubera ubunyamaswa mubonana nkumva kubera droge nyinshi azantera inkota nangwa se ngahita nca kandi hantu urugi ngasiga rurangaye yamara kugenda ntiyarengaga muri saro akaryamaho nanjye ngakinga buhoro buhoro nanjye nkareba icyumba nikingiranamo ubwo buzima nibwombamo kugeza igisaha aya kwanza maze umwaka mbuvuyemo naza kubikubwira uko nabuvuyemo ni inkuru ndende tajya mbivangavanga mwihangane nuko rero azahaguruke ubwenge buzaze yasinze ngiye gusanga nsanga fumbasa uwo mukobwa barafumbatanye ntago namumusanze ari muri hejuru ahubwo nasanze amufumbase nk'umugore n'umugabo bari basanganywe simbizi kandi nibwo arakiza muri ava mu gisirikare uwo mukozi nibwo arakiza nibwo yaramaze nk'ukwezi n'igice nk'ukwezi n'igice niba hari ibyo bapanga ntabwo nabimenya ngiye mba mu buriri ndaryamye niyo mbabaye mba ndi mu buriri kuko uburiri bwanjye nibwo ntura agahinda nkunda icyumba naryo nihungabana ntumbwire ngo mpinguke no kuri saro mu buriri maze ngakunda nkagira taci ubundi niyo impoza amarira rero byabaye ngombwa ko ni mbombwira imana ntumva rero mana si ubwa mbere mufatana n'abakozi ubu noneho ngiye kujya imageragere ni weho wampaye umugabo n'ubundi iri josi nenda kuribona aba bana uzabarere cyakora uyu mwana ufite ubumuga we iri joro mu gitondo ararapfuye bamuhambe kuko ntabona izaba nsigiye niko nateye isengesho umwana wanjye gupfa ngewe imageragere kuko sinzi ko ndi bunapfe niyahuye ngo bikunde nshobora kwiyahura bakanzazamura ahubwo mageragere umwana gupfa bikarangira ntabwo navuze ngo amena ibyumve nayo naragiye njya mu cyumba nkura isuka yari ihari mu cyumba cy'ibyumba hari hari isuka ngiye uri kubikubwira n'igihe wabyikoreye nkuru muhini ndavuga nti sindi bu muteme sinashobora kuvusha amaraso barafumbatanye barasinziriye neza cyane imbere y'imana uri ku neza wapfuye arihuse naragiye njya kuzana umuhini ntabwo abantu bose bari mageragere ariko bakoze ibyaha bakuye ku mutima naragiye njya kuzana umuhini isuka ndayikura neza nabahagaze hejuru mfata gutyo
rimwe kabiri ngiye kurekuga gatatu isuki umuhinu hera mu kirere uramanuka neza ndawurambika neza mitansohoka njya kwicara hanze ngira imana nturakoze mana yo ndagushimiye nanone wihangane mana ibi byose ni wowe wampuje n'uyu mugabo w'inyamaswa ibyo yankore byose urabizi niyo mpamvu fashe aka kaboko kugira ngo ndere uyu mwana ndere nabona byaye niko byagenze nsubira mu nzu ndaragiye ngiranye haguruka bona wa mugabo urongera uramukomanga cyane haguruka ngo haguruka aho uryamye ntago arahawe wa mukozi yubura amaso ahita yiyorosa ngo namwe ntimugo nta kibazo gihari haguruka niwe nshaka yarahagurutse aragenda ajya mu buriri araryama arambaza ngo habaye iki ntacyo nahise nturi kimyuna ndava naho ubwonko buruzuye ndava nta kazi ubwenge ndababa noneho nsigara noneho ntagomba no kujya kwa muganga ahubwo ndavuga nti reka nze mpfe sinjya mpfa ariko burya niko byagenze umugabo yaragiye ariryamira buracya mu gitondo ntinarinje kuguhana nari namufotoye ariko burya ufite amafoto nuko yo WhatsApp yarangiye ibintu byose bivamo mpita mubwira nturabibona ese ko nk'ubu nari ngiye kukwica mwereka umuhini ukuntu ndabimubwira kuko kubera iki wakwigendeye uko azajya ukora ibibi tutari kumwe kubera gushaka kuzamfungisha yanciye amazi kuva icyo gihe rero nakomeza gutotezwa ndongera nyine nibwo nongeye noneho ubwo buzima bunkomeza kububamo n'ubundi bw'ibitutsi bwo kurara iyo ngiyo ndabimenyera noneho mu kwezi kwa cyenda ejo bundi kwa munani ejo bundi nibwo nongeye guturika umugongo na umugongo uracika nanone ucika nta mukozi mfite dore umugabo ngo arantoteza we noneho sinagiye kurega ntabwo nari nshoboye kujyayo arantoteza wahura nawe akakubwira wamubaza ngo ese runaka ko ntakimubona ngo abari mu rugo ntabwo yigeraga kuvuga ko ndwaye ndabyibuka nagiye ku bitaro bimwe hano kwa mudogiteri ukunda kunkurikirana kuko ibitaro byo muri Kigali ntabyo ntaciyemo MRI naciyemo inshuro eshatu ibindi byuma byose byo ntago nabimenya ariko babona uburwayi nyine amagufa ari gusumbana mbese ari ibintu bibabaje cyane noneho mu by'ukuri bampa ibitaro umwe wanjye murasoza muvuze ngo inyamaswa ziriho bampaye oya naragiye njya kwivuza Legacy ngeze Legacy nari ndi kumwe n'umwana uwo mwana noneho yihanganye aramperekeza niriwe ndibwa cyagisebe kugeza igihe urahaba abantu benshi kugeza igihe mbona nenda dogiteri noneho baburije nka saa kumi n'ebyiri ibisubizo biraza umwana ndamubwira ajya kugura imiti ngewe ndarembye niba ngera mu rugo simbizi umwana yahise ajya kugura imiti ndavuga nanjye ngiye gufata moto ndebe ko ngera mu gace k'iwacu kugira ngo mfate iy'incyura byarananiye nuriye moto hari saa kumi n'ebyiri n'igice mbwira umumotari ntihagarara n'intambwe nke cyane yari ateye namanutse munsi y'umuhanda n'imbago buke buke ndamanuka njya kuryama munsi y'umuhanda ndarira haza umujura wo kunyiba aje gutwara isakoshi ahageze naho ni umutabazi ntabwo yanyibye yarambwiye ngo ngufashe iki mama ndamubwira nturamfashe ikintu gikomeye cyane nshakira ivatiri mpamagara umuntu umwisengereza wanjye ndamubwira nti nyohereza amafaranga anyohereza amafaranga nishyura ivatiri irangirana injyana mu gace k'iwacu kugira ngo mbone intwara ingeza mu rugo nagiye ngezeyo nta kunywa nta kurya ngewe ibyo kumpembura z'inkunda ntabwo yemerewe kubihaha mbeho ushya ubwo ubuzima rero nakomeje kubamo noneho ndaremba cyane ndembye abashuti banjye bagateranya amafaranga niko imodoka yinjiza arambwira ngo sinzakuvuza bene wanyu barahari
subira kuri rib ngaho subirayo uzajya uhora ujya kurega umva uzagwa mu nzira naragiye ngeze kwa muganga ibitaro byihuse bampaye ibitaro byihuse bacomeka amaserumu bamaze gucomeka amaserumu bigeze nka nimugoroba ndatekereza ese harya nkanje ndagimurirwa nande harya ubu aha ndyamye ninduri bwishyura ibitaro ubuse nkanje ndyamye iki nta numukozi mfite wa mwana wanjye se we arita ngo ndikuramira amagara ubuse ninduri umwite ninduri umuhagira njyewe sahubwo mana yanjye nabwiye dogiteri ncomokorera amaserumu ncomokora ibintu bikomeye cyane ncomokora dogi dogiteri yaracomokoye amaserumu dore ngiye urabibona utagira ngo wenda hari ntuza ahangaha akanaka gahungu kari kanjyanye aha barancomokoye nayo ndembye cyane cyane bikomeye cyane nuko barancomokoye dogiteri ariko yabyanze ndabwiye nta yandi mahitamo nta murwaza mfite nta n'uwo kwishyura ibitaro reka ntahe naratashye ngeze mu rugo nta kundi ubuzima bwanjye ni ububi gusa ntabwo ari ubwiza igihe kirageze bigeze nko mu kwa cumi na kabiri kuri mwaka ushize aya mu kwa cumi na kumwe arongera arambwira ijambo rijya rinkora nkomeretse cyane arambwira ati ntukantere iseseme ngo urarwaye ntabwo urwaye urirwaza ubundi umuntu arwara umwaka wose urarwaye ntabwo urwaye ahubwo urirwaza ntuzongere kuzajya untere iseseme uce imbere wari uzi ko noneho nikingiranye nkamara ibyumweru bibiri atarambona noneho ndagenda ndavuga ntibirarangiye ndikingirana kandi tubana mu nzu imwe ariko kuva mbere ambwira ngo n'ubundi sinkamuca imbere nahise mfata icyumba cyanjye ndavuga ntoya kuko ubu nujuje umwaka dutandukanye ariko tubana mu nzu imwe naje gufata umwanzuro aricyo cyagiye nanone namufatanaga na wa mukozi ngiye kumukubita umuhini icyo gihe niho nafashe imyanzuro nyine mpita none mfata icyanya ndavuga nti wenda azatsinde mu kindi cyumba ese umukozi mwaragumanye oya wese umwirukana cyane nuko mana nyagasani ubwo ndikingira namara ibyumweru byose bibiri byose ariko njya kwa muganga ariko mfite umuvandimwe wundi yakunze kunyitaho yohereza amafaranga aramvuza pe aramvuza urumva ntabwo najyaga kuri tagisi mu modoka muri minibisi ni ukuza na tagisi vatire bakayiseseka mu gipangu nkagenda ndyamye niho nari ngeze kwari uguterura ariko muri uwo mwaka wose ntiyigeze ankoraho ngo avuge ngo reka nguterure kugeza no mu modoka ntishyuye ariko nkugiriye impuhwe oya ntabwo yigeze abikora n'umunsi wa nyuma nangwa se ngo ahamagare ngejeje nka saa mbiri z'ijoro ngo avuge ese mwabonye imiti oya cyakora hari umuntu umwe wigeze amutuka anyohereza ya MRI yo guca muri MRI 2024 mu mwaka wose nuko ibyo akora byose akabona simpfuye noneho rero byabaye ngombwa ko nkomeza gutotezwa ndatotezwa cyane byabaye ngombwa ko noneho twikingirana tugiye kuryama mu cyumba n'abana nkumva ko ninkingura ndi busange yanteze ubwo buzima n'isaha nibwo ndimo buri ubundi ubu ngubu njye nsinzira ku manywa nijoro nkavuga ntaracuruge ntabwo njya ndyama kugira ngo nijoro ataza kuza atanyica nise bikubwira inshuro nyinshi abakubwira ko nyine iyo yasinze amagambo amuva mu kanwa sinzi niba ari ugupfa kuyahubura ntabwo mbizi nakwica kandi abicanyi benshi akenshi baridoroga wari ubizi baridoroga ashobora umuntu akenshi anasindana ikintu kimurimo nakwica nagira gutembesa amagambo nk'ayo ngayo ariko noneho mbona ibintu biba ari kunkorera ndavuga nti wa mugana uyu muntu yazanyica nonsigara tukajya mu cyumba tugahita dukinga ku buryo tutemerewe no
byutse umwana ngo wenda ambwire ngo njya nsenga Imana izajya ibarinda diare kuko manza hari nta kingura narangije kwangirika mu mutwe noneho rero naje kugira umugisha mbona ndazanzamutse kuva mu kwa munane kugeza mu kwa mbere niho nazanzamukiye mbona ndi kwimbaga nk'uko rukumbona ariko nta kunama ntabwo njya nunama nta nubwo nakwambara n'agakweto nkako oya erumva ndacyara umurwayi na cyagisebe yo nunamye ka kantu kari kugira ngo ugafatane kisebe basanzemo karatabuka numva katabuka nkongera nkaryama nkaremba cyane ubundi byanjye ni ukuba mu buriri nkicara gutya nuko nyine kuzageza igihe Imana izabishakira nyine ngakira neza ariko nibikomere ngira amanza bitapfa gutuma nkira noneho rero hashize nk'icyumweru n'igice twongeye gupfa ikindi kintu ndashaka kuvuga kugira ngo ntaza kurabura arambwira ngo naje gufatana none ndamubwira ntumva kucyuhura umpohotera arambwira tumva nge nzagusarisha mpaka twarwaniye nanone taburete twarwaniye taburete ubwo ntabwo ndi bubivugaho byahereye turwaniye taburete umwana nanone aradukiza mpamagara abayobozi rero barahageze ndababwira ni munyandikire ngende ubushize nagiye kuri Rimbu nta rupapuro njyanye ariko kuko noneho ndumva nshaka gutandukana nawe nta bana mpe aho uburere cyakora aravuga ngo nzishyura minerevare ariko nzagusaza kuko umwana niba yishyurirwa minerevare akaba ataburara burya nta jambo ryawe ufite uzajya kurega iki ariko nge ndi gupfa wowe urapfa abantu nge ndapfa ndapfa nuko rero abayobozi barahageze nakubwiye ko Imana igifu abanyamudugudu rwose ntabwo biba byoroshye bajye badufasha batwumve ntabwo bigeze banyandikira urwo rupapuro washakaga kugira ngo ntabwo banyandikiye barakomeza barabipfapfa ariko ntabwo nari naheba wenda bashobora kuza kuko ndumva nshaka guhagurukana urupapuro ntabwo namenya imirimo bagira reka no kubashyiraho iteka Imana iracyandinze birabareba nibashaka bazarurera n'ubundi nzasubira hahandi yego ku batabazi banjye kuri Rimbu baratabara cyane yego Rimbu y'u Rwanda ndayigushimiye nshima kuba gufashije mfura cyane ujyana agahinda kawe kakumva pe no kugeza iyi saha byabaye ngombwa ko bataraza kugira ngo banyandikire yego naje guhamagara nanone urundi rwego ntari buvuge baraza ndababwira ngaya cyane bamwe muri abo muri urwo rugaga rw'abayobozi ngo ni gute ese umuntu ufite agahinda akenshi n'abagore abagore n'abana babi cyane umuntu ufite agahinda asiga inzara nta mpamvu n'imwe donc agahinda k'umuntu bagatumira mu nzara ze no mu misatsi ni gute imisatsi ya defurije afite agahinda wow bantu banyambika bantu bampa ibitenge byinshi cyane ndabashimira Imana izabaha umugisha ntabwo nagira isura ribi ngo ngire n'umutima wijimye si ubwo noneho nazajya ntanga amazi oya kandi Imana yampaye guseka njya nseka ariko burya sinjya ndakara sinjya ngira umushiha niyo ndi mu bandi baba baseka kandi naraye mpagaze meze ngo niko nteye abo ngabo nabo ntabwo bigeze bagaruka sindamenya ikintu cyatumye batagaruka ko basanze twembi tudahari hari njyewe njyenyine ntabwo bagarutse nabo se ntajya ryarenga ubwo ndategereje mbese muri make rero naje kuvuga ntari ku bundi nicaranye iki kuki ndashobora kujya kureba kuri banki ngo ndebe ko uyu mugabo yaba yishyura iyi myifatire y'umugabo utaha mu gitondo uyu myifatire y'umugabo utaha wenda akamara kabiri gatatu inzu zacu tuzu twari utuzu dutoya twampaga udufaranga izo nazivanyemo abakiriye tugiye kugwa uramubwira ngo washyizeho n'agasimati zizagwe arakubwira ngo zizahirime mbese kuguhima cyane zizagwe abone icumi oya ntabwo byavamo ndi kugenda mbakuremo hasigaye umuntu umwe nawe irava naramubwiye uzigendere nta kibazo
aho niho nakuraga we nakagatike n'indufaranga duke ntabwo arengeje 20 tagira ngo ninzu nzima nuko noneho rero ndagenda rero ntireka nzenge kureba kuri banke ndewe umugabo kuyishyura ye baba we mana yanjye urumva minadefu bambe ezigama ifasha abasirikare cyane batashye yuza ubwenge ragufasha bihagije yari yatanze iyo modoka kugira ngo tubeho neza ariko kugeza isaha amaze mw'amezi 5 atishyura ayiwe kanagiye ejo bundi nsanga turimo kuko Gerard yambwiye ngo tugeze ngo ku itariki 30 niho tuzaba twujuje miliyoni 2,600,000 by'umwenda urumva amezi 5 ntabwo twishyura sindasubira ariko ntaho yayakuye ndabizi neza kuko niyo ari kwishyura byeri wenda afiteho n'ibihumbi niyo yaba afiteho n'ibihumbi 100 akanda gutya inkumi mureba ubundi ntajya atunga telefone ariko ntajya nakunda kuzibura uyu munsi agura telefone ejo bakayiba kuko amafaranga arayafite agakanda ukababonye umubare w'ibanga ukayarahura ubwo njyewe telefone no muri make make baraje bamfungire nabuze yo kwishyura nako kazi ukamfashaga kwishyura none ndi n'ibihumbi 50 narayabuze nayakura hese bazayifunge nyine nsanga turi mideni noneho ndavuga nti noneho badutereje cyamunara ubutaka nibwo twatanze noneho birarangiye birarangiye umuntu afite gahunda yo kugira ngo wamugane nzapfe mbabaye ngayo nguko nguko ko inkuru yanjye imeze chaka nanasozerezaho ubwo ntegereje ko wenda ningira umugisha ubuyobozi bw'umudugudu buzanyandikira ngasubira kuri ribo kuko baramubwiye ngo n'uzajya ukora ujye uzana amafaranga yashyire ku meza muyajere umugore wawe hari icyo umushinja nta cyo umushinja igere nabivuze ibyo nta cyo nshinja yego burya nta cyo ajya nshinja oya muri ibyo byose nawe ababizi neza yuko nta cyo gusa ariko nta cyo yanshinja ndi inyangamugayo cyane kandi mparanira kuba twatera imbere nk'uko bari bayiduhaye bo kabyara numvaga tugiye kugera ku kintu gikomeye wenda akarya ariko ntazatugaye oya ntazatugaye tukabaho neza abana bakiga neza abana bakarya neza ariko wacu ni ukwezi gushira nta mwana uriye n'agasosi k'inyama ese harya mugabane wese se wo bateka twebwe se sa gahunga n'umuceri n'ibishyimbo ubwo rero noneho ndavuga nti rero kubera ko utari kwishyura banki kuki udashobora kwishyura banki arambwira ngo ndakwiyamye icy'ubutaka baragifite baziyishyure naramusinyiye ati kandi ugiye gukaka utayanditseho kandi koko iyo modoka naramusinyiye ariko mu by'umuhanda ajya kuyigura nyine ntabwo nasinye mbese ari ubwo hasinye abantu babiri simbizi hari icyo ubwo bigenda gute nyamara barayiguruka agenda ukagura wenyine ni ukuzaza abanyamategeko turaza kubaza umuntu ariko nubwo ntasinye akaba wenda avuga ngo n'ubu nayigurisha ntabwe kureba ariko nasinye tujya kuyihabwa mu gisirikare isinya yanjye iri hehe iri kuri banki kuri zigama yego rero ari kwaye umutungo w'urugo ni umutungo w'urugo muri afatanyije urumva rega niyo waba utanabisinyeho niyo waba utanariho aho ngaho njye niko nibwira ko itegeko riri clear umuntu mupfa kuba mubana n'ubundi uwo mutungo muri ufatanyije turawufatanyije ubwo rero nicaye ubu noneho urumva kuva yamenye ko noneho nateye intambwe nkajya kuri banki kuko nta nubwo nemerewe no kujyayo ntabwo nemerewe kujyayo kuko hariho n'ikindi gihe higeze haba risiki ikomeye cyane nagiyeyo nsanga harimo 5,000,000 ambwira ko nta n'igiceri afite nkuraho 300,000 yarangije kandi yaranandeze ko namwibye kandi umugore w'isezerano kuva mu 2003 nibwo twasezeranye mwarabanye muri 98 cyane yego ntabwo mba ndi umujura muri miliyoni zingahe ngakuramo 300 ufite n'impamvu ugiye n'ibyo ugiye kuyakoresha wagura n'ishuka ariko burya wagura na matora ariko burya waguramo n'akana kariko kose rero ntegereje ko banyandikira ngahaguruka nkagenda tukajya mu rubanza
ariko nsaba ko bazagira aho baba banyerekeje kubana n'uwo mugabo mu nzu narabisabye ngo bahankure bankure muri urwo rugo amafaranga arayafite nkodeshereze na wa mwana urwaye umenya ko tutajya mu gipangu cy'abandi barara batwirukanye birasaba inzu yacu twenyine kuko ararwana mu murwayo mu mutwe tuba twaragiye ariko ntabwo tugira aho twerekera mba naragiye ngashobora ngafunguza ariko ndi ngenyine ariko ntago byakunda ntaho namujyana noneho baza no ku muntu mwaza no kumbwira ati wowe se wavuye mwari rugo ko ari uteza umutekano muke ukabasiga nzana gusanga kubera kagahimano nanagenda ntituzongera kurya nangwa se kurya birashoboka na gahunga n'umuceri bitagira umunyu ntibigira amavuta none nzahora mu manza ariko nibigera imbere y'ubuyobozi bukuru bwo hejuru bazamutegeka bati mu bana batanu bagomba kurya ibi n'ibi nangwa se amodoka tuyigurishe mugabane amafaranga tugabane amafaranga nge nubwo mfite umwana ufite ubumuga ariko ngende muzima mu mutwe yego bamwe sibyo na yanzu nyivemo nge mu kainegise yinjize udufaranga ariko tubeho ndatotezwa ndahohoterwa uyu mugabo wanjye imana izamuhana yarambabaje bihagije nshimira umuryango wahavuka barambwiye batahuzagera hose kukuri inyuma bankunda kubi kuko ntacyo banziho kuko bazi kwihangana kwanjye kuko bazi akarengane nakunze kugira ariko mana umuntu wese uri buze kubona iki kiganiro ntankomeretse ahubwo ambabare ntage muri komantere yawe ukuntu bajya bakomeretsa abantu ambabare narakomeretse ahubwo uvuge ngo impore aho kuvuga iki bavuga impore cyane ibyo nshimira abaganga banyitayeho bati impore humura humura akankansoringa barampumuriza cyane humura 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 kuko imitsi ubwonko nayo ntangiye kunama noneho bikanga hano hagiye kuzaturika nuko bose ntibyanjye nibirebere reka ndekeraho nubundi ibintu byanjye byose biri inyuma ni bibi ntabyi ntago ari byiza nshaka nasorezaho yarantoteje bikomeye azababara birenze ibyanjye ikindi Rose urebe ibikomere mfite hari ukuntu abantu bajyana ibibazo byabo mu rusengero ngo mana ngarurira urugo ahubwo ngiye ndavuga mana wambaye ukarusenyana mu gitondo warusenye ngatangira bundi bushya kugira ngo mbeho ko nkiri muto ngende muto imyaka magana ngahe mbabaye ndashaka kuzasaza neza mu by'ukuri uyu mugabo imana yo mu ijuru ikoresha abayobozi bantandukanye n'uyu mugabo kuko niyo yavuga ngo nsabye imbabazi yarazisabye ibihe birebire bamara kugenda akavuga ngo ngiye nzajya nzisaba ariko ni hahandi ni ibintu rero akora nkana abikora bishaka Rose reka nsoze reka nsoze Rose ndabizi neza ko imana ihari iyo mu ijuru aba mama benshi babyaye abana bafite ubumuga uzi ukuntu bangwa ntago bakundwa burya baratwanga turabizi abagabo bashakanye natwe ntago tugira igikundiro kubera ko ntacyo winjiza ntushobora kugira icyo winjiza kuko tugira n'amashyirahamwe duhuriramo wakwinjiza iki umwitaho ibyawe ko hari uguhora usaba ntago ushaka kumusiga ngo ugire umuntu umusigira kandi umwana umeze kubwira urumva none hamaze kugira mu myaka itari mitoya ninde uri bwirwe yirukankana nawe ninde umwitayeho se mbese abana ntibaziga babandi basaza be oya ntago byakunda umwana ni uwawe niba uzamujya kwivura ugusita mu maraso ye ntawe ni njyewe umukozi rero umukozi ni umukozi nta mpamvu nimwe nta mpamvu gucya akora ndashima imana nari maze nk'amezi abiri imana yarampaye umwana niyamunaniye ariko wenda menya ko nkunda guhamagara n'ubu natinze muze kundebera mundebera hari mundebere bose bakagarura abaturanye banjye nakubwiye nagushimiye bakagarura taha ariko tutibagiwe marayika imushyiraho uburinzi bwo kuba atarahohoterwa kuba ataraterwa inda ajya agenda agataha ntago ajya kure cyane ariko nanone turi mu bantu benshi yego urumva nageze nigiye mubwira nti
reka umfasha twikingirane kuko dusohokera kuri portaline wenda n'umupanga yuraho tubashakira inzira hanyuma nge n'uyu mwana twikingirane nta mafaranga ngira kibazo urumva wenda n'ubwo ariko byatangiye kubera uwo mwana urumva n'ubundi byatangiye oya ntaga ari umwana pe ni ntaga ari umwana ni bisanzwe mu rwango rwinshi rwinshi cyane rero nawe ashaka kuba atarigeza gukunda ese urumva yarankunze ntabwo yankunze ntabwo yankunze niba ari ukunyishyura wenda ko nigeze ko ntamukunze ntabwo mbizi ariko ntabwo yigeze ankunda cyangwa se nawe waba waramubaniye nabi muri iyo minsi ya mbere wenda yo kutamukunda nagize ibikomere mubanira nabi numva kuko ntabwo nawe yigeze avuga ati uyu mukobwa namuteruye ntamukunda ariko reka mwereke umutima mwiza ni wa uzaza mu gitondo ese ubwo ndamukunda mpereye wenda byibuza ko aharanira yuko urukundo rwawe ruri kuko njye narabuhenda henze nkunda kutagira umushiha yego nkunda kutu kandi nkunda kugira urwenya nkagerageza nkamwereka ko byose ndabyibagiwe urumva imyaka ishize ni myinshi wakunda umuntu byanze bikunze ariko we ntiyigeze anyereka n'umunsi warimo ko ahubwo reka mwerere imbuto nziza reka mukunde agakunda guhisha kucyuhisha umutungo kucyu kuki kuki rose ngaya yanjye ubu ni ukuvuga aho ugeze uyu munsi kuri iyi nshuro muri iyo myaka 20 ndibaza ubwo mumaze 25 n'itandatu mu myaka 26 nta munezero ari nduru gusa nta kurira gusa keretse iyo yuriraga indege yagiye nabwo nakubwiye ko nkagiye ngakunda kugira kwifuza nkare nareba nkako gakweto ndetse kano nakagura nakagura ikise kuko akampimira nyina amafaranga nkabona ntacyo warokoraho ariko nkagira impano ya babashuti banjye twabanye muri bya bihe by'ubukene mu bigo bya gisirikare imfura cyane yego baba ndi bazi nyina uburushye bwawe cyane akaba yaza umva cyane rwose impano fata kano gakweto fata iki umva nuwo muvandimwe mfite umuvandimwe tuvukana ku mubyeyi umwe nkunda cyane ari we wagerageje kumvuza aramvuza noneho babashuti banjye bo muri karitsiye nabo bakazajya umwe anjyana kwa muganga uyu munsi undi akanjyana ejo bundi baragabana abo ngabo banga kubi kubera ko banjyanye kwa muganga arabanga cyane ariko ndabashimira cyane Imana izajya iba umugisha kandi barakoze kubera inshuti nziza cyane z'umumaro urumva iyo bari muri ubwo buzima ukabaho noneho nta n'umuntu n'umwe wundi wo ku ruhande ushobora kubwira ushobora kugira gute ushobora kuririra wanasara burundu ubu mbese none se abo bantu bo ku mudugudu ubwo wenda impamvu babajije ikibazo nk'iki ngiki ntabwo tuzi abantu baba bari gukurikira kino kiganiro hashobora kuba harimo n'abo mu nzego zo hejuru zishobora kugira zigufasha bariya wenda birashoboka ko hari abari umwanya baba babuze oya ndi kwibaza abo ngabo ku mudugudu iyo batakwandikira urwo rupapuro ujya kuririmba ntabwo ushobora kujyayo wowe ukijyana hari ukuntu burya guca ku nzego si byiza urumva ko ubuzima bwanjye ni imibabaro gusa narabimenyereye noneho mu kumenyera nkavuga oya ntabwo nabacaho reka nze nihangane nuko rero ndategereje wenda n'ubu nshobora gusanga wenda baje ntabwo bazaza ejo nkakomeza nihangane ntaryo ari ryarenga twarabitoreye wenda baba babuze n'umwanya birashoboka koko biranashoboka ntabwo nkunda uwo nshiraho iteka n'umugabo wanjye ariko abandi bo byanze bikunze bafite uko bakora inshingano zabo ariko icyo nagushimiye cyane ni abatabazi bitwa ribu yego ntabwo wagiye ngo utahiraho yego warabaririye kandi noneho y'iwacu rero imanza idakora nk'iyewe ndakubwiye ngo bakwakirana yombi rero nibakomeza kurangarana abo hasi mu nzego zo hasi ni ngombwa ko ugomba kuzasubira kugira ngo uramire ubuzima bwawe none se ko numva noneho ushaka kugenda wafashe icyemezo nyuma y'iyo myaka yose noneho ko wafashe icyemezo wamaramaje muramuka ugiye uzabigenza gute nta kazi ufite ufite abo bana bose harimo n'umwana umwe noneho ukeneye kwitabwaho mu buryo bw'umwihariko noneho ubwo yego
umva rero ukuntu nyine ni rwa rugamba rwanjye ubuyobozi buri yabwo hejuru bujya bukemura ibibazo neza ya modoka yikwinjiriza indaya ngo yinjirize byeri urumva ahubwo buri uko nibaza nyine ndabona bazadutabara bakavuga ngo iyi modoka wa mugabo we niwe uyikoresha nta nubwo ari we uyikoresha afite uko yayitanze aya mafaranga uyu mugore n'abana be batungwa n'aya aya nayo akishyura banki kuzageza igihe urukiko nuko zisigaye zitinda hafi imyaka nk'ibiri ntabwo biba byoroshye nk'iko zisigaye zitinda ni urugamba nyine noneho nkumva batubeshejeho tukabona amafaranga dutunga nta kibazo ariko nanone ni nk'uko bamutegeka ko wa mwana mujyana ku ishuri ku ngufu wenda bamara kumujyana ku ishuri nkaba nabona wenda nk'akandi gashoro nanjye nuko ndwaye ntabwo nari nabasha kuba nakwirirwa nicaye ndarwaye cyane ndwaye umugongo na dosiye ndaza kuyikorera na muganga ambwira ko nta kintu na kimwe nemerewe gukora haracyari vuba n'ubu uretse uraje kumpagurutse umwanya maze uraje urebe ukuntu mpaguruka nk'umukecuru w'imyaka 80 ariya masikari niba nyazamuka nayibajije aho manuka kuyazamuka ntabwo mbizi rero ntabwo wenda bazaga ko byagenda kose bazagira uko batugenze uko twabaho ariko ubuzima bwo kwikingirana araza noneho yidoroze cyane aranyica kunkunda kubibona abagore bapfa kuntuka kuntoteza nkumva birutwa nuko nabaho nabi ariko nkaryama umwana se we yaje kuguhinduka mwana nta kibazo nta kibitwaye na ntibisanzwe naramubabare si uwanjye se no wawe ba namuvanye mu nda yanjye twana namubwiye se wamfashije ukareka tukajya kwa noteri tukagabana ariko ndabizi neza ko bitavamo yari yabyemeye abyemera n'ubundi hari ubuyobozi bw'umudugudu ariko nza kumva andi majwi avuga ko tutashyira ibi ntabwo mbese ntabwo birimo kugira ngo ambabaze nyine ntabwo twagurisha n'umukiriya aje yamubuza kugira ngo nyine mutagira icyo mugabane nkubwire ngo inkori nta kindi kindi nabona nakubwira kirenze icyo ngicyo ni ijambo ryoroshye ariko wenda simbizi nimba hari icyo ryakumarira mu mutima wawe muri aka kanya impore reka twizere yuko wenda no mu badukurikiye kino kiganiro haba harimo abantu batandukanye bashaka kuguha inama zitandukanye sinzi nimba ndiribuze kuza kuduha nimero twashyiraho njya urayira wenda wihe sinzi uko uriwitange ubwo uzajya yinsaba mu gikari niwe nzajya nyiha yego umuntu uri buze kuza kuyinsaba kuko nyishyize hariya n'undi wese ayibona ugasanga noneho baranyishije ko nagiye kuri ntabwo byankundira nshobora gupfa ntaragera imbere y'ubuyobozi niyo mpamvu nahishe isura yanyishe ariko burya kubera iki ya droga ikabije nakubwiye ari droga cyane yanyica pe naho ubuyobozi ntabwo guhasi reka ntegereze byanze bikunze n'ejo nzabibutsa mbibutse ko bakemura n'izindi manza ntabwo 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 ntacyo mpfa nabo se impore kandi reka twizere kwenda mu badukurikiye muri aka kanya ushobora kuba harimo n'abari muri izo nzego zo hejuru zishobora kuba hari icyo zagufasha hari abashaka kugira icyo bakora nimero ye ntabwo ndi buyishyireho kubera impamvu mwumvise namwe ndibuze kuza njyewe ndayifite aribuze kuza ku uzamukenera cyangwa se uzakenera kugira icyo yamufasha azahinsaba nimero yanjye njyewe ibaho iyo nkoresha mu kazi ibaho ku buryo uramutse umukeneye uramutse kugira icyo muvugana waza kuza kumbwira hanyuma rero ukomere kandi Imana igushyigikire umubabaro izaworoshye ni ukuri izawuhanagura kumara iyo myaka 20 n'ingahe yose mu rugo ubabaye ufite agahinda wa mugani nta muntu wakagombye wabivuze ngo mu batoya ngo umuntu nabona urugo rwe rwatangiye kwanga mu mwaka umwe imyaka ibiri aho kugira ngo ukomeze ubyaro kuko hari n'igihe wa mugani umuntu atanga ubuhamya kuko umuntu akavuga ngo kuse kuki arinze abyara abana batanu bose ubibona yuko uri mu buzima bw'induru ukabikomeza ariko nyine
hari gihe bibaho hari gihe babiri ngombwa hari gihe bibari wo ari wo mugambi wawe nyine wagombaga gusoza hano ku isi kugira ngo abo bana bakunde kuri isi cyane kandi banyuze muri wowe na si rero reka nitwaye tubicamo imanza cyane wenda muri iyi myaka birashoboka ariko muri iyo myaka yanyu mwakoragamo ubukwe muri za 90 na kangahe nibaza yuko abenshi nundi mu bafite abana bangana nko nguko kandi abenshi bari bari muri zonduru so rero imana igukomeze kandi korohereze izakwe kunezerwa mu gihe runaka n'ukuri kabisa yego izakwe kunezerwa kuko irabitanga zampe kwishima we ndee uko bimeze mutese ni wavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nimba ngo ntabwo ajya agira umunezero urambye ko yarambabaje nawe yagize ibyago ejo nange rero buriya iminsi 3 ntarize mba numva ari umwaka ntabwo ibintu by'iminezero mbimenyereye impori murakoze nabandi mwese mutajya mugira umunezero urambye nyagasana basange aborohereze abahe kugira umunezero kuri n'ukuri arawutanga arawutanga pe kandi arabahamya benshi cyane bo kubihamya nawe humura aho uri hariho hose igihe kimwe gitondo tu gitondo kizatangaza iki gitondo kimwe ndabizi urabizi ndabizi uranabyize kwa ari cyo kintu kizakubona yes we niba hari umuntu uzi ko azanezerwa nkazajya mvuga ngo mbega umunezero ukuntu ryoha koko umugabo nakubwira ngo sheri wirihute mara uzamukunde mbega ijambo riraryoshye riraryoshye impore sibyo komere mu ijuru hari imana kandi iratabara igihe kimuzanezerwa cyane n'abandi mwese mubabariye mu ngo nyagasana basange abahihumure ryuzuye mwakoze cyane kubana natwe nimukenera kumuvugisha muzace kuri nimero yanjye nzayibaha kandi muzamuhumurize yabibasabye aho kugira ngo uze kuza uje kumushira urubanza ubyihoreye sibyo nuze kuvuga amagambo mabi n'ukuri yabidusabye atwinginze aho kugira ngo ubwire umuntu unanirwa kumubwira ngo komera wareka kugira icyo umubwira kandi biroroshye Imana iguhe umugisha wakoze kudusangiza ubuhamya bwawe wenda reka nizere ko hari icyo biri bukumarire nawe no mu mutwenda ko hari icyo uvuze hari yego wenda uzabona n'abaguhumuriza benshi n'abakuba hafi nakubwira ko wenda utari wenyine muri ubwo buzima nyagasana barinde mwakoze cyane kubana natwe bye murakoze